Ndabasuhuje cyane inshuti bakunzi ba Jao TV show, njyewe basuhuza ni Jadatis Official, umuhungu wanyu nk'ibisanzwe, nkaba ndi kumwe na Karisiti mumenyereye hano muri iyi content yitwa urujijo ku byo abantu bibaza mu iyobokamana. Ubushize rero twavuze muri episode ya mbere, twavuze uburyo ibintu byaremwe guhera kuwa mbere kugera kuwa gatanu, dusubikira aho ngaho tutavuze ku iremwa ry'umuntu cyangwa se ry'abantu muri rusange. Uyu munsi rero tugiye kubikomozaho uburyo umuntu yaremwe, uburyo yashyizwe muri Edeni, tunafata no ku ngingo y'ukuntu Imana muri Edeni yamejejemo ibiti bibiri, tuvuge iby'ibyo biti n'icyo bisobanuye. Wowe icyo usabwa ni ukudutiza amaso n'amatwi, ubundi ukumva ugasobanukirwa aho utarusobanukiwe neza, cyangwa se kandi nawe ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro ugiye aho hasi muri comment section ukatubwira ubumenyi nawe ufite kuri ibi bintu by'iyobokamana, tugafatanya. Okay, Karisi, ndongeye nguhaye ikaze hano kuri Jao TV show. Murakoze cyane. Igihe kizagera nawe uba umusangwa, ahubwo ujye wakira abandi baje batugana. Ubushize rero twe twavuze ku by'iremwa ry'ibintu bitandukanye, ariko dusiga tutavuze uburyo umuntu yaremwe n'uburyo yashyizwe muri Edeni n'ibyo yari ashinzwe kandi aho ngaho muri Edeni. Twari tugarutse rero kugira ngo tuvuge kuri episode ya kabiri. Yego. Umuntu yaremwe ate? Yaremwe nk'izindi nyamaswa, nk'ibindi biremwa byose twabonye, yaremwe gute? Umuntu yararemwe nyine byo ushize muri episode ya mbere nyine twari twabonye ukuntu Imana yagize umugambi. Yego. Uyu ari umushinga w'ijuru. Yego. Uyu mushinga w'ijuru wateguwe n'Imana n'ubumana bwayo nyine. Ntabwo tuzi ngo bangana iki. Yego. Imana yiremyemo bangahe, ntabwo tuzi ngo yakoresha imbaraga zingana iki, ninde mujyanama wayo, ibyo ntabwo tubizi, ni ubwiru bwayo. Ariko icyo tuzi ni uko ngo bavuze ngo tureme. Ntabwo yavuze ngo reka ndeme. Yabikoze mu bwinshi, hanyuma irabitangira umushinga, irapurika nyine ushyira mu bikorwa, itangira kurema. Mu byo twaganiriyeho ubushize, twaganiriye ku buryo tunyura mu rugendo rw'ibyabanje kuremwa. Irarema kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, kuwa karindwi nibwo twabonye yaremye umuntu kugira ngo afunike ibintu byose. Ubundi umuntu kuwa gatandatu. Ubwo nari ndi kubyumviriza neza nkumva sibyo. Nari ntandikiriye. Kuwa gatandatu nibwo umuntu yaremye, kuwa karindwi Imana iraruhuka. Ni ukuvuga ngo rero n'ikindi nakomozaho, singendere kimwe, twari twavuze ku by'urujijo. Hari utuntu tuba urujijo muri iri iyobokamana. Mu rugendo abantu barimo rwo kumenya Imana, hakaba hari utuntu tujya tuba urujijo. Ari naho hariya Imana ivuga ngo tureme umuntu ase natwe. Umuntu ashobora kugira urujijo akavuga ati se kuki itavuze iti reka ndeme? Ariko mu byo twigishwa no mu byo dusoma mu ijambo ry'Imana, hari aho bavuga ko Imana yifitemo ubutatu butagatifu, abandi bakavuga ngo ni ubutatu bwera, ariko usibye wenda imvugo ziba zitandukanye, byose ni bimwe. Bavuga Imana Data ariyo Mana nyirizina, Imana Mwana n'Umwuka Wera. Noneho urumva ni ya Mana imwe igabanyijemo gatatu. Ariko n'ubundi ibyo twasanze, ariko ubwo tuzanabiganira none dukomeza kubigira. Umuntu amaze kuremwa, nibwo ubwo buryo butatu nibwo aremwemo. Yego. Sibyo? Umuntu arigizwe n'ibice bitatu n'ubundi.
hari icyo iyo uvuze Imana wumva ko ari ikintu gifite ubunyabubasha gikora ibikorwa gifite uburyo bwa muvuma butandukanye n'ubuhangange. Umuntu rero nawe waremwa we yabanje guterekwa hariya nk'ikigaragara gifite ububasha. Irangije yaremwa abumbwe arabanza arafata ikajya hariya abikintu. Hari ikintu kitabuja. Arangije ashyirwamo umwuka umuha amahitamo n'ubushake n'ubwenge. Icyo ni icya kabiri. Noneho ubwenge se buriya yari arakabugira atararya kuri cya giti. Ubwenge yaba mbere yaba na nyuma umuntu yari afite iyo migabane itatu. Kuko umubiri umwuka n'ububasha buturuka mu ijambo ry'umuntu nibyo bimubeshaho. Ububasha bubeshaho umuntu uriya uvutse ukabikiragi. Ntuvuge pe. Ntuvuge ijambo. Icyo bita ijambo birajya ariko birahari. Ni ukuvuga ngo sanse z'ikiragi buriya aba afite, niyo mpamvu bavuga ngo yavukanye afite ubumuga, hari ukuntu atuzuye. Hari ukuntu atuzuye. Sasa umuntu wujuje, umuntu neza uremetse wuzuye agomba kuba afite umubiri umwuka n'ububasha. Rero ibyo byombi bibyara aribyo bimuha kuba nk'ubu ntabasha kuvugana nawe, nta muvuma nkorana nawe ngo tujyane mu bitekerezo kubera ko mvuga ukavuga tukumvikana. Ntabwo rwose ntacyo wapfana nanjye, nta kintu wapfana nanjye, ntiwabasha guhahirana nanjye, ntabwo wamenya icyo nshaka, mbese byagorana cyane. Niyo mpamvu byita ubumuga. Imana rero yifitemo ijambo umwuka n'icyo bita Imana nyine baravuga ngo Imana ariko ntubuzi ngo uvuze iki, ariko gikubiwemo n'ububasha. Ubwo ni uburyo bumwe nagira ngo ncemo gutyo. Ubwo se hahandi padiri avuga ati iri ni iyobera ry'ukwemera. Ubundi ubwo tuba twatangiye gukorakora n'ahantu tuba tutanakwiriye no gukora cyane. Ariko ubundi Imana yo ni ikirenze ibyo. Ni bya bintu ubuzi ufiteho amakuru. Kubera yuko nk'ubu ntanze urugero ku muntu wowe wafite umubiri ariko ntabwo twabona umubiri w'Imana. Nta n'uwigira ariko. Yego nyine nicyo nshaka kuvuga. Nicyo nshaka kuvuga. Reka tuve aho ngaho. Ubwo twari twaje rero turakurwa ariko tugarukira, ndumva twaragarukiye he harya kuremwa. Twagarukiye ku kuremwa kw'ibintu byose. Yego. Tugiye kwataka aho umuntu yaremye. Garukeho ku rujijo gato nduveho, ku rujijo ku by'abantu bibaza, twari twakomeje ku mazina y'ibintu. Kwita kwa Adamu. Aho inyandiko ivuga yuko nyine ngo Adamu ari we w'isi. Ngo Adamu yahawe ububasha bwo kwita ibyaremwe. Yego. Nuko njyewe mvuga yuko ntabwo buriya ukurikije uko isi ingana, sibyo? Bishobora kuba urujijo. Ukurikije uko isi ingana, niba isi yararemwe igasandazwamo inyoni. Wari wavuze ko ukurikije ubugari bw'isi ko Adamu atabashaga kubona ibintu byose ahubwo yabonaga biri hafi ye. Wowe wemezaga ko azamara igihe kinini yiga ibyo bintu, ahura nabyo, kuko Adamu ari umuntu ugezwa ahantu n'intambwe ze yateye. Kuko n'inyandiko hari iravuga ngo abyimenyereze. Ariko nanone hariya mu ijambo ry'Imana havuga ko Imana yazaniye Adamu. Nyine yabimuzaniye. Turi mu rujijo rero. Urumva hari inyandiko iratubwira ngo yazaniye Adamu. Urumva ntabwo tuzi ngo yabikoze iminsi ingahe. Sibyo? Ntabwo tuzi ngo yabikoze iminsi ingahe. Ntabwo tuzi ngo yabikoreye hehe. Nta nubwo tuzi umubare w'ibyo yamuzaniye. Ariko nk'umwana w'umuntu uri gutekereza, uru rujijo rero ruva mu byo twatekereza. Isi ni ngari, sibyo? Icyo gihe baravuga agace ka Edeni cyangwa se kariya gace yari arimo. Sibyo? Wumva iby'Imana yaremye. Ni agace gato. Noneho wumva amanyanja, reba amanyanja Imana, reba uko isi ingana. Ntabwo Imana yongeye gufata ikindi gihe ngo irema andi manyanja igenda ikwirakwiza ibyo itaremye, isubukura irema. Ahubwo Imana yararemye irangiza kurema mu isi, niko bimeze. Isi ntabwo yakomeje kurema ngo iyagure, ahubwo yarayiremye ingano. Igifu yirangije ifata n'igihe cyo kurema ibizayibaho. Yego. Irabirangiza. Nyuma rero umuntu ararema.
ahabwa n'ububasha bwo gutwara ibyo ibyo bintu. Noneho rero ufata isi uko ingana, sibyo? Itararemwe mu ma episode niho hava urujijo. Umbwire ngo Adamu ibintu byari biri muri iyo si ngo ngo Imana yahise bimushyira imbere ngo arabyita. Gusa byari ibintu bitanu, byari ibintu bingahe? Aho ko wagira urujijo ku byo twibaza mu iyobokamana. Ni icyo cyatumye muvandimwe kuri iki kiganiro, niba nawe hari ukundi ubyumva, jya hasi muri comment section utubwire uti nuko bimeze. Noneho tugira ngo tuve mu bintu bizana urujijo kandi bizatuma abantu biga, bagakomeza kureba kandi ariko bagasobanukirwa n'uburyo inyandiko ya Bibiliya iteyemo. Nagira ngo nkomoze no ku kandi kantu, tuzi yuko umuntu wenyine ari we waremwe abumbabumbwe mu mukungugu w'ubutaka, sibyo? Ariko mu gice cya kabiri cy'Itangiriro, mu kanya nk'uko usoma ubonye yuko hari inyandiko hari ikubwiye yuko Uhoraho Uwiteka abumbabumba inyamaswa. Buriya tuza gukoresha Bibiliya ntagatifu cyangwa iyera ntacyo, ariko icyo mbivugiye, reba umubare, ubwo turi mu iyobokamana kandi iyobokamana ntirigira nyiraryo. Yego, sibyo? Ntacyo ntugire, ariko turahitamo iyo ari yose, wenda ni Bibiliya yera kuko niyo ifite umubare nyamwinshi. Urumva? Ngo reka tugendere kuri iyi mirongo noneho ubone uko ubyanariza. Yego. Itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 19. Yego. Haravuze ngo Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita. Kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo zina, aba ari ryo riba izina ryacyo. Umurongo wa 20 uravuze ngo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Noneho aho baravuga ngo arema. Yewe nari nkiri kuntuza buriya, kuko hari abantu batora mu mugendo bakajya bumva akajambo ku kandi. Kurema aho ngaho bisibaye nkaho bitandukanaho gakeya. Bibiliya ntagatifu yo yari yavuze ngo abumbabumba, ariko n'ubundi kubumba numva aricyo kinyarwanda cya nyacyo, kuko umuntu yarabumbwe. Yes, umuntu we yarabumbwe. Ahubwo icyo nagira ngo numvishe abantu nuko dufite imyumvire twese ko twemera, tuzi yuko umuntu ari we wenyine wabumbabumbwe mu butaka. Ibindi byo Imana yarategetse ngo birema mu ijambo ryayo, biravuga biraba. Urumva? Ariko ahangaha nyine inyandiko uko itwereka ko inyamaswa nazo zaremwe mu mukungugu, sibyo? N'ibisiga ndetse. Urumva? Ndagira ngo rero nkure, cyangwa se niba hari komanteri kuwumva, azagire ikibazo abaza, noneho kiganirweho ku bijyanye n'ibi kuremwa ku mukungugu ku muntu no kuremwa mu mukungugu kw'inyamaswa. Ubundi twari tuzi ko dufite umwihariko twebwe mu miremekere yacu. Wenda uretse yuko bavuga yuko inyamaswa zaremwe mu mukungugu ariko zitahumekewemo n'umwuka w'ubugingo. Ariko umuntu we yaremwe mu mukungugu bongeraho n'umwuka w'ubugingo. Muto, urumva? Ujye turebera ko bitari kwijima, biracyasa neza. Ubwo rero aho reka tuhave tujye aho twari twahagarukiye. Ngo byose birangira kuremwa, byose hariya umuntu amaze kuremwa. Ubundi birivuga ko Imana yamaze kurema umuntu, imushyira muri Edeni, imwereka byose, imuha n'ububasha bwo kubitwara no kubitegeka. Noneho imuha guhinga no kurinda ibiri muri uwo murima wa Edeni. Yego.
Okay, twagiye umuntu yararemwe. Aha. Imana imuremye mu buryo butandukanye n'iki imugize umwihariko. Imugize umwihariko, imuhaye n'ubutware. Yego. Nagira ngo gutwara byose. Ariko tugaruke kuri rya jambo noneho kugira ngo noneho ngo twinjire mu nyigisho ya nyayo tubashe kubwira abadukurikira. Yamweretse byose, irangije aho ngaho muri Edeni, kandi muri uwo murima imezamo ibiti bibiri. Yego. Ikimenyesha ikibi n'icyiza, n'igitanga ubugingo buhoraho. Irangije ishinganisha cya giti kimenyesha ikibi n'icyiza, ibwira Adamu, ubwo wenda nuko tutahise tuvuga n'iremwa ry'umugore, ariko abantu turajya tuvuga wenda mu ncamake kuko ibyinshi abantu barabizi. Imaze kurema Adamu na Eva, yabashyize muri Edeni, ibereka ko byose bagomba kubiryaho sauf cya giti kimenyesha ikibi n'icyiza. Yego. Ubwo rero abantu baba bibaza ngo icyo giti ni ikihe, gishushanyo iki, gisobanura iki? Niho urebye ni naho abantu bategereje ko basobanurira. Noneho ubwo tugeze ku muntu aremwa rero, ndetse ari nayo ubona yuko ariyo tageti y'Imana. Imana yari yaremye, yagize umugambi wo kurema. Uravuga ngo tureme umuntu, ariko tugiye tubona si ibanje, ntabwo ibanje kurema ibyatsi nyine, ntabwo ari wabanje, ahubwo abanza kumusasira. Arema isi, arema amazi, ibyatsi n'iby'ubutaka, ayo matungo nyine. Ariko noneho bakavuze ngo tureme umuntu ase natwe atware. Sibyo? Imana iramurema, hanyuma imurema muri buriya buryo, imuhumekera mwuka w'ubugingo ngo agire ubugingo buzima. Mwabyumva? Hanyuma irangije ikata mu hantu yaremye icyo bise ingobyi, bakita izina rya Edeni mu nyandiko hano. Yego. Bakita Edeni, hanyuma baterekamo, ariko ngo mu ngobyi ya Edeni ateramo imezamo ibiti bibiri. Yego. Ibiti bibiri rero kimenyesha ikibi n'icyiza, nagira ngo n'igitanga ubugingo buhoraho. Yego, ni ibiti bibiri. Adamu yatangiye, twabonye uburyo yaremwemo, twabonye ko Adamu batangiye bamuremamo ibika bibiri. Yego. Sibyo? Igika cya mbere barabanje baramwubaka, babumba housing. Iyo housing iruzura. Imaze kuzura, Imana ikurikizaho ikindi kintu cyo kwihuza n'iyo housing. Yego. Sibyo? Yifatamo umugabane w'ubumana bwayo, ibutereka muri ya housing. Yego. Sibyo? Hanyuma uwo mugabane w'ubumana yikuyemo ikawuha nuze Adamu, bituma Adamu aba ubugingo buzima. Sibyo? Ubwo mbivuze muri ubwo buryo, ariko haranditse ngo nuko Uwiteka uhoraho ahumekera umwuka mu mazuru. Babyumva? Yego. Umwuka wayo mu mazuru, ahita nyine Adamu yahise agihumekera uwo mwuka, nibyo byamuhaye ubugingo buzima. Mwabyumva? Nagira ngo rero abantu babasomyi ba Bibiliya cyangwa se abiga n'abashaka gusobanukirwa, ntibakave hano hantu badatekereje cyane. Mu kanya yari yavuze ngo tugiye kurema umuntu ase natwe, kandi abe umutware w'ibintu. Atware, agira ibyo atwara. Sibyo? Noneho bamuremye mu butaka, ndetse ntibyari bihagije gufata umumarayika ufite ubumana akaza akayobora. Batarinze kurema undi muntu. Ibyo hari abo bizabera urujijo bakabyibazaho cyane, ariko batari bibaza. Tubonye ko imuremye mu butaka bwo hasi, bikamushyiramo n'ikindi gice cy'ubumana bwo mu ijuru. Agiye gutwara ibintu bingahe? Ibintu bibiri bigiye gutwarira. Ariko ubwaho ngaho numva aribwo noneho yaragiye yasa n'Imana. Ubundi aho ngaho umuntu utekereza neza nibwo ahita abona isano umuntu agiranye n'Imana. Yego. Aho kugira bya bindi, hari ukuntu njya numva nkatega amatwi uburyo inyigisho igenda ihererekanwa n'abantu, ngo twararemwe ngo tugire amahitamo yacu, ngo turema
ngo turema ngo mu isura murabyumva yayo ngo mu isura ugasanga umuntu arashaka gusa nkaho yumvikanisha yuko iyo uku kuntu duteye nuko dusa nibyo ariko Imana mbese murabyumva ariko ubundi buryo isano umwana w'umuntu afitanye n'Imana ni umwuka, nicyo yikuyemo ikakitereka mu muntu kugira ngo icyo kintu kimuhe ububasha bwo gutwara n'amahitamo n'ubwenge. Ni nacyo kintu cyonyine Imana ireba. Rero murabyumva, niko gaciro mu muntu. Yego. Rero murabyumva, niko gaciro mu muntu. Bidatinze rero yahise, dore ko yari yaremye, abantu bongere bibaze ko umuntu yari yaremewe imbuto zo kurya isari ngari rwose yaranamwemereye, aravuga ati dore biriya biti byose wemerewe kujya ubirya, sibyo uretse kiriya. Kuki Imana yongeye guterekaho ibidakenewe? Kuki Imana yabuzanyije ibyo yabuzanyije irongera ifata hari urujijo. Imana iragenda ifata muri ya ngobyi aho ngaho yamukebeye gutura, imuturanisha n'ibiti Imana itazarya n'Adamu atazarya, abujijwe. Mwumve, abantu bibaza yuko ibyo biti byari bije kumara iki? Byari bije gutanga isomo, byari bije gutanga isomo ndagushyigikiye, ariko iryo somo turareka turiganireho. Yego, ndariganiraho mu buryo bwanjye, ariko undi nawe ugafite bidakuyeho uburyo bw'abandi byumvamo. Yes. Ibi biti, reka duhere kuri iki giti kimenyesha ikibi n'icyiza rero. Yego. Ariko nyine muvandimwe wowe ukurikiye kino kiganiro, niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Ijyaho TV Show, ukaba wumva ibiganiro tukugezaho bigufitiye akamaro ndetse byakagirira n'abandi, dukorere subscribe nyamuneka, dukande kuri like, ujye no muri comment section utubwire uko nawe ubyumva. Ni karibu rwose. Yego Karisi. Yego, ubwo turi kumenyesha ikibi n'icyiza. Yego, ariko aricyo duheraho. Reka tubivuge byombi, ariko twibande ku giti kimenyekanisha ikibi n'icyiza kuko nicyo cyaje kuvugwa cyane. Hariya mu ngobyi hahise hagaragaye havuzwemo ibiti bibiri, kandi ubyeretswe abamubuza kubirya. Yego, kubera iki sasa? Kandi wibuke yuko nkomoze kuri aka kantu, wibuke yuko Adamu ari we wenyine wari waremwe, ahawe kamere yo kurya no gusonza no kwifuza ibiryo, kuko utifuje ibiryo ntiwanabirya. Niwe wari waremanywe iyo kamere yo kwifuza ibiribwa no kubirya. Yabibura agapfa, kuko utari yarapfa. Imana yo ntirya amatunda, n'ubundi turya kugira ngo tubeho. Imana rero irema igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, hanyuma irema ngo n'igiti cy'ubugingo buhoraho. Yes, ubwo ni ibiti bingahe? Buhoraho. Ubugingo buhoraho, wa mugani tujye tukongeraho. Bidateye ni ibiti bibiri. Abantu bibaza yuko rero ibyo biti byari bije kumara iki, ko bitaribwa, babibuzanyije, byari bije gukora icyaha. Ku bwanjye numva byari bije gutanga isomo. Hari n'abandi babyumva nkanjye, nka Mutoni hariya ndabizi ko ariko nawe abyumva, ahubwo iryo somo ni irihe? Twaje kubona rero uburyo uno muntu bita Adamu aremwemo. Yego. Twitegereje neza, urumva, tubona neza ibi biti bibiri byari bifite igisobanuro ku mwana w'umuntu. Yes. Ibi biti bibiri byombi byari bifite igisobanuro ku mwana w'umuntu, cyangwa kimwe nicyo cyari gifite? Oya, ni byombi ku mwana w'umuntu. Bitugiremo rero. Hari umwana w'umuntu, nubwo wenda tutabivuga, turabivugaho mu gihe dushoboye, ariko ni bigari cyane. Ni bigari. Iki giti kimwe, iki giti kimwe kiriho ikibi n'icyiza, byanze bikunze mu mugambi wo kurema umuntu ngo anatware isi, sibyo? Niko byari byavuzwe n'Uhoraho umuremyi. Iki cyari plani y'imibereho y'umwana w'umuntu hano mu isi, mu rugendo rw'abantu. Yego. Nuko bagomba kuba bateyemo, nuko bagomba kubaho. Uzi yuko ikibi n'icyiza bihurize mu muntu twumve. Yego. Umuntu yari yaremwe ari umuntu wo kwifuza.
sibyo ubundi hari ukuntu hano abantu bajya bibwira yuko kwifuza ni bibi hari umuntu yari yaremanywe tujye tuvuga ubundi hari uvuga hariya ibya mu mategeko aravuga ngo ntukifuze ubwo urumva bakubuze kwifuza umugore urimo byumva yego wabyumvise ukuntu umuntu yari yaremwe kubw'impamvu kandi ibyo biravugwa n'Imana ariko yo izi ukuntu bigiye kugenda izi ni impamvu biremye ngewe ntanashidikanya ko yari ibizi ko umuntu azana oya ni nacyo cyagiriye hariya ariko nicyo cyagiriye hariya iyo mission niko yagombaga kugenda Imana irema ibintu bibiri ibitereka hari itari bubirye ibuza n'umuntu kugira ngo hakurikizwe amategeko kuko itegeko iyo ritabayeho ntubona ikiguhana ibyo bintu warubiye itegeko ridahari nta cyaha gihanwa n'itegeko sibyo ngira ngo ariko iyo itegeko rivutse urupfu n'umuvumo biravuka warumva Imana yari iremye itegeko aho muri Edeni yego wabyumvise noneho ariko itegeko rigonga muntu kubera yuko n'ubu tayari wamaze kuva yavuye mu ruganda yifitemo kwifuza sibyo yego yifitemo kwifuza kandi batereka hariya ni nka rwagakoco wangu sibyo ni nka rwagakoco kwa kundi umuntu atega imbeba agashyiraho urudagara cyangwa akanyobwa ikintu mbese imbe bikunda kiri bukurure yambere kugira ngo kijye mu murongo neza urimo byumva birangire icyashakwaga kibaye bashushanyije igiti gifite impande ebyiri ikibi n'icyiza sibyo ariko tubonye n'umuntu ufite ubumana akagira n'akamere yo kwifuza ibiryo nyamara abijuru bo ntibarya nta nubwo bifuza ibyo bintu urumva abaye ikinyura tayari ubwo cya giti gisa atangiye icyiza ikibi ni icyiza noneho bya bintu aremanywe nabyo bimukururira gusatirana na mwene wabo wa cya giti kiriya giti cyabaye ari gishushanya umwana w'umuntu urimo byumva ese buriya kiriya giti ntigishobora kuba cyaratangaga isomo ko umuntu bitewe n'ubwenge Imana yamushyizemo yagombaga kwihitiramo ikibi n'icyiza sibyo iyo aza kumvira Imana ntarye kuri cya giti yagombaga kuba akomeje kugirana ubucuti n'Imana ubundi nta kumvira guhari yatakirya se ubu ngubu nyine ntibyakunze kumvira ndaguha urugero mu Baroma igice cya 9 n'ugisoma ihwanye n'ibya Adamu baremye Farawo aravutse arakuze Uwiteka arangira arivugira ati buriya Farawo namuteganyirije urimo byumva namuteganyirije kwinangira no kugwatira ubwoko bwanjye kugira ngo ngewe nzabone uko ngira muhonda urimo byumva none se nawe ugiye cyakenda umurongo urasomeye igice cya 9 ushaka kubyumva iyo nkuru bavugamo ikibumbano bakavuga n'uburyo umuntu atabasha kunanira icyamuremye wabyumvise icyo gice cya 9 n'ugisoma neza uraza kubibona Farawo nuko byagenze kandi arangije Farawo bayimuteganyirije ko ari ugomba kubisoza arangije Mose Uwiteka bati genda ubwire Farawo ari kure Imana irangije iramubana n'ubu uburyo bwabaye kuri Farawo umwami wa Egiputa nibwo bwabaye no kuri Edeni Imana itegura ibintu ibishyira hariya irangije iravuga ngo nturyeho kubera yuko n'ubundi izi ko yaremanye umuntu kurya no kwifuza ibiryo kandi irangije iravuga ngo iki giti ni iki gikundiro ntawa umva n'imbuto zose ntawakirengaho atakifuje yego tukiri muri ibyo rero nagira ngo mbwire abantu yuko kiriya giti cyashushanyaga umwana w'umuntu mu mimerere ya muntu niwe muntu wenyine wagombaga gutwara isi no kuba mu isi ari isi afite ibintu bibiri icyiza n'ikibi bitwariye muri we yego kukiryaho rero byaje kugenda gute Imana yaravuze ngo dore rero wa muntu ngabaye nk'imwe yo muri twe abaye nk'imwe yo muri twe kuko Imana niyo yonyine ishobora gukora ibintu bibiri ishobora gukora ikintu gisa nkaho ari kibi ubundi Imana irica igakiza sibyo igakiza
ako kantu gakosora. Oya Imana ndaka mbivuge nubwo bari abazantera amabuye ariko banyihanganire. Imana irarimbura. Yego. Kandi Imana ni umuremyi itanga ubugingo. Sibyo? Ibyo tuzajya imbere tuzabibona n'amasomo yabyo niki aho yivuga ibigwi rwose. Kavuga ati nigiye ubasha gutemba nkakuraho. Rema byumva? Nigiye ubasha gufata abo mu isi bose babibone nk'abakunkumura mu nkungugu kabakandagira nk'abacecekesha. Ati nta wundi muntu twahwana. Rema byumva? Ati ku rugamba nijye unesha nkarimbura. Rema byumva? Ibintu nk'ibi urumva rero ntabwo wajya impaka. Imana niyo yonyine yari ifite ububasha n'amahitamo yombi. Noneho iravuga iti wa muntu abaye nk'imwe yo muri twe kubwo kumenya ikibi n'icyiza. Kuko Imana wa muntu yari yatatse cya giti. Yamaze kuneza cyamukuriye ni urukuruzi ya cya giti kuko ari mwene wabo. Tayari baravuga singa hari baravuga ngo ni nitugera mu buryo bwo gushukana kuvuga ngo ni inzoka yamushutse. Uzabibona neza uburyo bw'inyandiko ivuga bavuga ko ngo ni Satani. Ariko Satani wibuke ko Imana niyo tuyiga tuvuga ngo ni inyambabazi ni inyamwenge iradukunda ni sasa iremye umuntu imuhisha yuko ngo imuhisha ko hari undi mugabo uwo bita Satani. Noneho umurusha imbaraga umurusha ubwenge. Ikindi kinyambaraga cyo mu bwami bwo mu ijuru kirenze. Imana irabihisha ahubwo itega ibyo bintu nk'aho ari umutego. Urimo urabyumva? Nagira ngo rero nkiri kuri aha ngaha mbwira abasomyi yuko bajya mu gihe basoma Bibiliya bajye batekereza cyane ku mpamvu z'ibiri. Niba Imana usome wumve izo nyuguti icyo ziri kuvuga ariko ushake nicyo bakubwira. Ushake gushishoza no gucukumbura. Naho guheza ingundu ukavuga ngo oya Imana ngo nihoraho ngo niyera ngo ntabwo ngikiranirwa ngo ntabwo birwanya ibyo ntabwo tugaye ariko nanone nubwo yera idakiranirwa idafite ubwenge nk'ubw'umuntu nanone ntibiduha kugenda buhumyi. Yego. Tuba tugomba kwiga ku byayo mu bwenge yaduhaye ariko Imana ukamenya n'icyo ari mu bubasha bwayo. Imana nta mupaka igira. Aho rero Imana kutagira umupaka igarukiraho ngo tuyirimite ni naho ikorera ibintu byayo byose nk'uko ibishaka. Rero nabyumva niyo mpamvu tutayihereza mu ruhande rumwe ngo tuvuge ngo Imana ngo urabona ibyo ntiyabikora se kubera cyo urayirimita. Ni wowe wigenera ibyo ukora n'ibyo udakora. Urumva naho rero abasomyi nagira ngo mbakangurire gusobanukirwa kuri biriya biti bibiri. Tuzabona rero uburyo noneho niba tubonye ko kiriya giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi byashushanyaga umwana w'umuntu ugiye gutwara isi ariko atwaza bingahe bibiri ngo kimubere igishushanyo kandi kukirya wabonye ko aribwo ahamwa neza. Ahamwa aba umuntu nyamuntu wuzuye ariko noneho ngo dora neza baye bamurema bari bavuze ngo tureme umuntu ase natwe. Ariko amaze kukirya nibwo ijuru ryahamije ngo noneho rero umuntu pe abaye nk'Imana imwe muri twe. Urumva Satani bitari bibaye neza nk'uko babishakaga bamurema. Bateguriye umushinga baravuze ngo tureme umuntu ase natwe. Sibyo? Ntabwo twabonye bamuhamya atari yarya ku giti ariko amaze kukirya nibwo twabonye bamuhamya ngo noneho ubabaye nk'Imana imwe muri twe. Sibyo? Abayujuje ubu sasa bya bindi bamushakagaho. Basi urugendo rero ruratangiye. Ubwo nidusubukura tuzabona uburyo kiriya giti gikomeza gushushanya umwana w'umuntu. Umuntu arimo bibiri icyiza n'ikibi. Basi naho umuntu yifitemo uruhande rwiza n'urubi kandi bigatwarira muri we. Yego. Kugira ngo isi y'Imana yaremwe itwarwe mu buryo Imana ishaka nuko ugomba kuba ufite ibintu bingahe bibiri. Ubwo tunashatse twavuga ngo iyo uruhande rubi rwaganjije urwiza n'ahandi tuvuga ngo uriya muntu ni umugome.
iyo uruhande rwiza rwaganjije urubi nandi tuvuga tuti uriya muntu ariko reka nk'urugero uburyo byumvikanamo ubundi ikibi icyo ari cyo cyose ni ikintu gikozwe runaka kikamubangamira sibyo ariko ugikoze we ntabwo aba abona ko abangamiye runaka hari ukora ikibi abona ko ari cyiza kuri we ariko ugikorewe we akabona ko ari kibi ari ikibi wabyumvise bivuze ngo rero icyo twita kibi ku Mana ushobora kusanga atari kibi. Ndaguha urundi rugero ishamikiye kuri icyo ubwami ubwami urabona uburyo ubwami bwimamo Imana yima ubwami ingoma ikayigabira n'ushaka ikamuha n'ububasha bwo kwima iyo ngoma ariko iyo amaraso arimo ameneka ubwo bwami bwima ingabo zirwana zitema zikata zica abagore n'abana ubibona wese aravuma akavuga ati abantu bazajya mu ijuru ni ibivume ariko kandi ukuboko kw'Imana kwaje yema kugira ngo yimike runaka icyo kubabibona Imana irica igakiza ibyo twabigarutsemo nshuti bakunzi mukurikiye kino kiganiro rero reka mbashimire ariko mbibutsa no gutanga comment aho ngaho muri comment section kugira ngo tumenye niba turi kumwe namwe, tumenye niba ibyo turi kubaha biri kubagirira akamaro, munatwunganira kandi muvuga muti natwe turabyumva dutya. Hari igihe dushobora kuvuga ikintu hano ugasanga wenda tubivuze mu buryo buhabanye n'ubwo wowe ubizimo. Ibi ni ibyo tuvuga nkatwe ariko bidakuyeho nawe ubumenyi bwawe. Ugomba rero kudusangiza nawe ubumenyi bwawe unyuze aho ngaho muri comment section, niyo mpamvu uwo mwanya washyizweho. Njyewe rero nari Jado Artist Official, nkaba nari kumwe na Karisite Nshimiyimana. Turabakunda, ibiganiro byacu nakagaruka. Murakoze cyane.